Ahagana ejo ku mugoroba hashyira saa 10 nibwo twagiye kumva twumva u Rwanda ati Komisiyo y'Igihugu ishinzwe nyine gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abasirikare RDRC ko yakiriye Abanyarwanda bagera kuri 14 barimo 8 bahoze bari barizwa mu mutwe wa FDLR ndetse n'imiryango yabo. Abangaba nyine akaba ari abasirikare bagiye kuba basubizwa mu buzima busanzwe bavuye muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abangaba rero nabo bakaba bagiye kujya muri sosiyete nyarwanda. Ibi ngibi rero n'ibindi tugiye kuba twabizenguruka tubinyuremo, ndetse ngiye no guhita nkubwira ukuntu hano hirya mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda naho generali wabo, umugaba mukuru w'ingabo, ari we General Muhoozi, uyu nguyu nawe akaba ukuntu arimo kuba yakigamba ati amaze kuba yakica abantu bagera muri 30. Ngaba nyine akaba ari abantu nabo bakomeje nyine kuba bari kumwe mu ishyaka rimwe n'iri Bobi Wine abarizwamo, ari ryo NUP. Aba nyine nabo bavuga ko bakomeje kwiyongera cyane, abantu bakeneye kuba bakica batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'igihugu. Mubwira ati niba uri mushyashya kuri uyu muyoboro wa YouTube channel, ndagira ngo ubwire ati kanda aho hasi handitse subscribe, ubundi tuze twinjire muri iki kiganiro neza. Ubundi bivugwa neza ko iyi nkuru yose ijya gutangira yo kugira ngo aba basirikare bahoze mu ngabo za FDLR baze mu gihugu cy'u Rwanda, ibi byose dore ko byatangiye ahagana ku itariki ya 23 z'uku kwa mbere muri 2026. Ahangaha nyine bikaba byaragiye bivugwa hirya no hino, ariko nyine bitari kwemerwaho neza. Hanyuma ubundi bigeze ku itariki ya 23 z'uku kwa mbere nibwo twagiye kumva twumva ati komiseri wa RDRC, uyu nguyu ari we Gatabazi Jean Marie Vianney, uyu nguyu nyine yahise avuga ati anyujije ku rukuta rwe rwa X, ariko rwahoze ari Twitter, avuga ko ubu ngubu nyine abarimo bamwe mu bantu bahoze bafasha FDLR mu bikorwa byabo, ubu ngubu nabo bari mu bantu bagiye kuba bakakirwa mu gihugu cy'u Rwanda, bashyirwe mu buzima busanzwe nyine nabo b'abaturage nk'abandi bose. Ubwo yabinyuzaga nyine kuri uru rubuga rwe rwa X cyangwa se rwa Twitter, yahise agira yanditseho agira ati: "Kuri uyu mugoroba i Mutobo twakiriye Abanyarwanda 14 barimo abasirikare 8 bo muri CRAP, umutwe nyine udasanzwe w'ababarizwa muri uyu mutwe w'inyeshyamba wa FDLR. Abarwanyi kandi 8 bose bakaba nyine bayoborwa n'uyu Lieutenant Guillaume wa FDLR." Dore ko muri aba bantu bose nyine bagera kuri 14 bari baje, dore ko hari harimo umwe wo muri Nyatura ndetse n'abandi basivile bagera kuri 6, harimo n'umupasiteri nyine nabo wafashaga FDLR mu bikorwa byabo nyine bya gisirikare ndetse no mu bukangurambaga bagendaga bakora hirya no hino kugira ngo babashe kuba babona abayoboke benshi cyane. Ibi gusa nyine dore ko nyine Gatabazi nyine akomeza avuga ko nyine no kuri tariki 20 kuri tariki 20, ubwo nyine urumva ni iminsi 3 mbere yaho, nabwo bari bakiriye nabwo abandi bantu bagera kuri 19, ubwo nabo hari harimo abandi bantu bagera kuri 13 nabo barwanira muri uyu mutwe w'iterabwoba wa FDLR, ndetse n'abandi 6 nabo bari babaherekeje nabo bo mu miryango yabo n'ubundi. Komisiyo y'Igihugu nyine ishinzwe kuba yasubiza nyine abahoze ari abasirikare mu buzima busanzwe, ariyo RDRC, iyi nyine ikaba yatangaje ko nyine n'ubundi kuva mu 2001 u Rwanda rwashyize nibura abantu bagera mu 12,602. Aba bose nyine akaba ari abantu bagiye bava hirya no hino mu mitwe itwaje intwaro. Aba ngaba nyine nabo bakaba barasubijwe mu buzima busanzwe, abo ngubu bakaba bari mu gihugu cy'u Rwanda. Abantu nyine nabo biyongereyeho nabo bakaba bari kuvuga ati nabo bagiye kuba babashyira mu buzima busanzwe, nabo babe abaturage b'u Rwanda nk'ibisanzwe nabo n'ubundi. Twigarukiye noneho hano hirya mu gihugu kindi cy'abaturanyi cya Uganda, noneho dore ko ho byadogereye nyine, dore ko leta iriho isa nkaho nyine iri kuba yahonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu, dore ko nyine generali wabo nyine, umugaba mukuru w'ingabo, ariwe General Muhoozi Kainerugaba, uyu nguyu nawe akaba yatangaje ko nyuma y'amatora igihugu cyabo nyine kimaze kuba cyashyira muri cyangwa se cyata muri yombi abantu bagera mu 2000 batavuga rumwe na leta, ndetse bamaze no kwicamo abandi bantu 30. Ibi byose nyine akaba ari ibintu bo ubwabo biyemera, bakaba babitangaza, bakabishyira hanze ati twebwe tumaze kuba twakica umubare w'abantu aba n'aba, aba n'aba. Ese ibi bintu byose byo biraza kuba byagaba iki, cyangwa se biraza kuba byateza izihe mvururu muri iki gihugu cya Uganda? Reka twinjire muri iyi nkuru neza naho. Ubutumwa nyine n'ubundi uyu General Muhoozi, dore ko nyine akunda kuba yakibasira abantu, cyangwa se ubutumwa bwe bwinshi akunda kuba yabunyuza ku rubuga rwe rwa X, arirwo rwahoze ari Twitter nyine, akaba akunda kunyuzaho amakuru menshi cyane, ariko. Yacaracara hano muri iki gihugu cyabo cya Uganda mu bijyanye na politiki. Noneho ibingibi byo yabashe kuba yabitangaza ahagana ejo ku mugoroba ku itariki ya 23, dore ko nyine twagiye kubona tubona ashyize hanze ubwo butumwa buvuga ko bamaze kwica abantu bagera muri 30. None ibi byose, noneho mbere y'uko bijya gutangira byose, ubundi byatangiye ahagana ku itariki ya 15 Mutarama, ubwo Museveni nyine w'imyaka 81 yongeye kuba yatsindira amatora y'umukuru w'igihugu. Ubu ngubu akaba ari we mukuru w'igihugu, ubu akaba yari ahanganiyemo n'uwo witwa Bobi Wine. Noneho uyu Bobi Wine nawe akaba abarizwa mu ishyaka ritavuga rumwe na leta, ari ryo NUP, dore ko nyine n'aya matora nabwo ubwo yakorwaga interineti yari yakuweho muri iki gihugu cya Uganda, ubona nyine ubuzima bwasubiye irudubi, dore ko nyine abaturage bari babujijwe amahoro. Gusa nubwo byagenze gutya nyine, ntabwo byabujije abaturage nyine kuba bakifashisha mu bundi buryo bugiye bugezweho, bakaba babasha kuba bakominikana, dore ko nyine muri iki gihugu cya Uganda aribwo nyine batangiye kujya bakoresha urubuga rwitwa BitChat. Uru nyine akaba ari urubuga narwo nyine rwakozwe, ariko rwo kugira ngo rubashe kuba warukoresha, rwo ntabwo rwo rusaba interineti nyine kugira ngo ubashe kuba waganira n'umuntu runaka mu gihe nyine ukeneye kuba wagira ikintu umubwira. Ibi ngibi nyine akaba arirwo rubuga rwagiye rubasha kuba rwakoreshwa, dore ko nyine abaturage ndetse n'abandi n'izindi komisiyo nyine zari zagiye zoherezwa muri iki gihugu cya Uganda, ndetse n'indorerezi zari zavuye muri East Africa nazo, dore ko nyine zagiye zivuga ko zagiye zigongwa cyane n'ibi bibazo byagiye bikorwa byo gukuraho interinete nyine, dore ko nyine nabo batabashije kuba bakominikana ngo babashe kuba bamenya ati imyanzuro yagiye iva hirya no hino mu masite y'amatora imeze gutya na gutya, nyine bose babashe kuba babihuza, dore ko nyine bavuga ko iki gihugu cya Uganda ubutaha nibagerageza kuba bakora amatora, iri kosa batazongera nyine kuba barikora, kuko nyine bo ryarababangamiye cyane. Twigarukiye noneho ku byavuzwe n'uyu mugaba mukuru w'ingabo, ariwe General Muhozi, akaba n'umuhungu wa Perezida Museveni nyine, nawe akaba nyine yaranditse ku rubuga rwe rwa Twitter nyine, ubwo yagiraga ati: "Twarashe ibyihebe 30 byo muri NUP." Abangaba nyine mbibutsa ko iyi NUP ari rya shyaka nyine n'ubundi ritavuga rumwe na leta rya Bobi Wine, ndetse akavuga ko nyine abandi bayobozi nyine b'ibyo byihebe nabo bo muri NUP nabo bari mu bwihisho, nyine nabo bazabafata bose. Ibi ngibi nyine n'ubundi ubwo yavugaga ngo bose ngo bazabafata nyine, abangaba bandi ngo bari mu bwihisho, mbibutsa ko nyine abangaba bandi abavuga nyine abavuga Bobi Wine, dore ko Bobi Wine nyine we yavuze ko nyine we yagiye kuba yakihisha nyine, ubu ngubu ngo ari ahantu hatekanye cyane. N'ejo bundi ndagira ngo ni nabwo Bobi Wine nibwo yerekanye nyine nawe ubwihisho yari arimo nyine ubwo aribwo nyine arabwerekana nabwo, usibye ko nyine nabo batigeze babasha kuba bamenya ngo aha hantu ni hehe nyine, n'ubundi nawe baracyakomeje kuba bamushakisha. Niba uri mushyashya kandi kuri uyu muyoboro wa YouTube channel yanyu, ndagira ngo nkubwire ati kanda aho hasi handitse subscribe kugira ngo uze kubasha kubona andi makuru meza cyane kandi ari gucaracara hirya no hino kuri iyi. Gutegura ikiganiro ni Abdati. Ciao.